Hey, what's up guys, mbanje kubasuhuza aho muri hose ni Wakura Rogers nk'ibisanzwe, ariko noneho mbanje kubereka aka kanya iyi foto mubona yavuye muri video y'umugore wa Baritazari. Umugore wa Baritazari yagaragaje noneho amashusho emotional damage. What the segma? Ibingibi byagaragaye kandi binatangazwa n'imbuga nkoranyambaga. Uyu mugore w'icyabimuteye yavuze yuko aka kanya we noneho ngo agiye kubikora kihimura kuri Baritazari, byatumye ashyira hanze amashusho yose ari gusambana n'abagabo batandukanye. Iyi nkuru yakomeje kuba rumomo, yakomeje kuba kimomo ahantu hose ku mbuga nkoranyambaga, izandika, izitangaza amashusho, ibitangazamakuru, ibyo hanze ya Afurika, ibyo muri Afurika, ibyo mu Barabu. Nta kindi kintu kiri kuvugwa noneho n'umugore wa Baritazari. Umugore wa Baritazari ari gutangaza inkuru avuga yuko noneho we afite videos, agiye gukora videos zirenga 500 yihemura kuri Baritazari. Nta kindi kiri kubimutera, ni umujinya n'agahinda biri kubimutera kubera yuko ari yibajije ukuntu Baritazari yagiye amuca inyuma. Ariko guys, uyu mugore we ni depression, we noneho yaje ari simusiga, yaje ari kabutindi kubera yuko uyu mugore we noneho aravuga yuko Baritazari yamubabaje cyane bitewe nuko abantu benshi yagiye aryamana nabo, yagiye aryamana n'inshuti ze za hafi, inshuti z'abafamiliye ze, inshuti ze za hafi biganye. Ni bamwe tugiye kurebera hano imbere, tugiye kubona amwe mu mafoto y'abakobwa ndetse n'abagore bari inshuti z'uyu mugore wa Baritazari ndetse bagiye banigana. Ariko uyu mugore aka kanya we akaba avuga yuko noneho agiye gutangira kuzajya bigaragaza ku mugaragaro. Umugore yatangiye kuzajya agenda agafata abasore hanze babasore bamwe bita abapfubuzi, n'inaha murabazi barahari, akagenda afata ubusore imini bw'ubupfubuzi akabuzana, akabufata ayo mashusho akabwishyura. So nibyo bintu arimo gukora kugira ngo yihimure kuri Baritazari. Iyi ni video yakoze imaze amasaha 27, imaze amasaha 27 ayishyize hanze, aho avuga yuko yatanze message arimo gukora imibonano mpuzabitsina n'uyu mugabo murabibona. Ariko mu by'ukuri ntabwo yari arimo kubikora gusa, ahubwo yari arimo anavugira muri video avuga ngo this is enough, birahagije ibyo wakoze, nanjye iki nicyo gihe cyo kukwereka yuko ibyo wakoze nanjye nabikora. So ibi ngibi yabitangaje nyuma yuko hashize iminsi Baritazari aburanye, yari ari mu rukiko rwose uyu mugore anatangaza yuko yamubabariye, ibyabaye byarangiye, nta kindi kibazo kibirimo. Yari yabyakiriye nyine, ubona ko ari umuntu ufite umutima ukomeye, ufite imbaraga zikomeye, nta kibazo. Abantu isi yose, ibitangazamakuru byose biri kwandika bivuga biti rwose uyu ni umugore ufite umutima ukomeye, uyu ni umugore w'intwari, umugore wihangana. Byanibazwaga yuko nyuma y'ibi byose bizarangira bikagenda neza, ariko uyu mugore noneho yaje gutangaza yerekana zimwe mu nshuti ze. Uyu mugore muramubona yitwa Lotini Abili. Uyu Lotini Abili ni umugore ukomoka mu gihugu cya Saudi Arabia, ariko akorera umurimo w'ubucuruzi hariya mu gihugu cya Guinea Equatoriale. Uyu nguyu rero yari umushuti ukomeye cyane w'akadasohoka uriya mugore wa Baritazari. So uyu mugore rero nawe ni umwe mu bantu baryamanye na Baritazari bibabaza uriya mugore kandi yabyizeraga. So uyu nguyu we mubona nanone ku yindi foto we akaba ari guys, uyu nguyu we ni umugore w'umugaba mukuru w'ingabo za hariya birumvikana muri Guinea Equatoriale, ariko by'umwihariko akaba yari inshuti y'akadasohoka y'umugore wa Baritazari. Uyu ni umwe mu bantu baryamanye na Baritazari inshuro nyinshi, ndetse amwe mu mafoto mu mavideo agera muri 400 basanze muri mudasobwa ya Baritazari, harimo n'amavideo menshi y'uyu mugore. Ndetse uyu mugore binavugwa yuko yakoreshejwe kugira ngo abashe kuba yagaragaza ari amashusho. Ubundi mu ntangiriro z'umu kwezi kwa 10 Baritazari yakurikiranwagaho icyaha cyo kunyereza umutungo wa leta, ariko baje gukoresha Baritazari we avuga yuko mu bintu yatangaje yuko uyu mugore yakoreshejwe kugira ngo azabashe kuvumbura ariya mavideo ndetse ayashyire hanze, Baritazari abashe kuba yakumirwa mu kazi ka leta yakoraga. So aba bose ni abagore yagiye aryamana nabo ndetse kandi bari inshuti z'umugore wa Baritazari. So byateje akaduruvayo. Uyu mugore we muramubona nawe numwe mu bantu bahawe mission yo kugira ngo Baritazari abashe kurimburwa burundu ari amavideo agiye hanze. So uyu mugore bivugwa yuko yishyuwe arakoreshwa
ndetse mu gihe bari barimo gucekinga imashini ya Balthazar bareba eske umutungo ubutumwa yagiye yandikirana n'abantu guverinoma icyo twakwita nka senare yaho baje gusangamo amavideo y'abari abagore, niho byaje kugaragara yuko Balthazar amavideo arenga magana. Balthazar we akaba avuga yuko eske kubera iki amavideo y'abariya bakomeye ariyo bagaragaje ntibagaragaze amavideo yandi y'ibindi byamamara abapasiteri abaki bose yari afite. Balthazar avuga yuko rwose ibingi bari akagambane bari bamuguze, bari bamushakaga. So uyu nguyu mubona, uyu nguyu we ni mushiki wa perezida, ariko we bikaba bivugwa yuko Balthazar yabikoze bitewe n'uko we bari biyumvikaniye. So uyu ni wa mugore twavuze haruguru wumvikanye na Balthazar bakora amashusho, ariko niwe waje kumutanga. Bigaragara yuko ari we muntu wari wahawe mission yo kugira ngo barangize Balthazar. Uyu ni umugore nawe w'umunyamideli, ariko ufitanye umubano ukomeye cyane n'umugore wa Balthazar. Ndetse umugore wa Balthazar avuga yuko atigeze abyakira kuba inshuti ze za hafi arizo zagiye zimuca inyuma. So guys, ni ibintu byo kwitonderwa cyane. Inaha uragira gutyo ukaba ufite inshuti zawe, ufite abantu bawe wita ngo ni abantu bawe ba hafi, akaba aribo bagenda inyuma bakakurimbura. Guys, mwitonde ku mubano, kuri relationship y'aba partner banyu muyikemage. So urabona aya ni amashusho y'umugore wa Balthazar mwenyewe ari kuryamana yishyiriye hanze ubwe. So ni ibintu byatangajwe cyane, abantu bari kwibaza ese uyu muryango biraza kugenda gute, uyu muryango amaherezo yawo n'ayahe. Balthazar ariko we akaba avuga yuko ibi byose atigeze abikora kubera yuko yari afite andi mahitamo yo kuvuga yuko wenda yabitewe n'ubusizi, ahubwo barumvikanye kuko Balthazar ni abantu bakuru, ni umuntu mukuru. So umugore we rero nta kindi cyabimuteye, aka kanya ari gutanga message abwira Balthazar ati ibi ngibi ngiye kubikora kandi ngiye gukomeza kubikora kubera yuko nanjye ngiye kukwerekana, ngiye kuguhereza icyo bita gasopo. So urabibona hano rwose uyu nguyu uyu mukobwa ubona hano rwose w'icyotera wo hagati ni wa mukobwa wo muri Arabia Saudite. Uyu nguyu we byanamutangaje cyane, byamutunguye cyane kugeza ubu ngubu ubwo tuvugana. Ubu ngubu yamaze kuva hariya muri Guinea Equatoriale, aho ubucuruzi bwe yakoraga ibintu bijyanye no gucuruza ibintu bijyanye na makeup n'amavuta y'abagore n'ibintu bijyanye n'ubwiza. Yamaze kuba yakurira indege rutema ikirere kugira ngo ahunge itangazamakuru rya hariya, kuko nta kindi kintu hageze hose haciye hose nicyo kintu bari kumubazaho bamwandikaho. So Balthazar we rero nta kindi kintu avuga, ari kuvuga yuko ibi byose nubwo byabaye abantu bagiye mu mashini ye bakuyemo ibyo bashaka, ariko hari ibindi bintu basizemo. Ndetse kugeza ubu ngubu mu nkuru dukesha inyamakuru TMZ inkuru baherutse gutangaza imaze amasaha 2 hanze, aka kanya aho tuvuganira bari kuvuga yuko iyo mashini ya Balthazar yatwawe n'umugaba mukuru w'ingabo wa hariya, ariko bamwe bakavuga yuko yayimennye, abandi bakavuga yuko ngo yamashusho ngo yagiye ngo akabanza akayakuramo. Ariko ibyo ngibyo ntabwo wabyizera, gusa Balthazar we afite umutima ukomeye, akomeje kwihangana, ategereje icyo imyanzuro y'urukiko igomba kumutangariza. Ariko guys, umugore we ni ibindi ubu ibintu byaje guhinduka biba rudubi, kubera yuko umugore we bisa nkaho yahinduye ibindi bintu byose, yamaze guchallenginga abantu. Guys, nimba wibuka inkuru ya mbere duheruka gushyira hanze, twavugaga ku bijyanye n'umuryango we, tunarebera hanze abana be afite. Iyi ni famille yari ifite abana bagera muri 6. So ni ikintu gikomeye cyane. Wakibaza ese nyuma yuko Balthazar akoze ayo marorerwa yo kuryamana n'abagore barenga 400, ibi ngibi byo biraza gufatwa gute ku burere bw'abana babo? So abantu benshi bakomeje kwandika, ibitangazamakuru byinshi bikomeje kwandika, ariko nta muntu ufite inkuru ya nyayo cyangwa se ikintu cya nyacyo gishobora kuba kiri gutera noneho uyu mugore wa Balthazar kuba yakora skandali nk'ingi, noneho we agakora ibijyanye n'ibyo umugabo we yakoze, ndetse abitewe no gukora igikorwa cyo kwihorera cyangwa se cyo kwihimura. Ni ibintu bitari byiza cyane, aho umunyamategeko w'umuhanga mu bintu bijyanye
sociology yatangaje yuko rwose uyu muryango ukeneye kwicara kwegerwa ukaganirizwa bakaganira ku bijyanye n'imibereho, naho bitabayeho ibingibi bitabaye habaho ibindi bibazo bikomeye cyane byaza gufata n'abana babo. So ngira ngo murabibona rwose yangana ni amafoto ya Baritazari yifatiye, ariko uyu mukobwa we yamaze gufata rutemikirere ahunga kiriya gihugu cya Guinea Equatorial. Baritazari we abagore bo bakomeje kwiyemeza bavuga ku bijyanye n'ibyo yakoze byose, ariko uyu mugore we ni umuhanga. Yatangarije televiziyo yahariya n'ubundi muri South Africa, avuga yuko uyu muryango rwose abanyamategeko, urumva we ni umuhanga, ni inararibonye mu bintu bijyanye na sociology. Yavuze yuko ibingibi ubundi bidakunze kubaho. Ubwo ni mu kiganiro yari yiyambajwemo kugira ngo baganire kuri ino nkuru iri kuvugwa mu bitangazamakuru bitandukanye, ariko nk'umusesenguzi yavuze yuko uyu muryango nta bundi bufasha ukeneye gusengerwa, ukeneye kwegerwa ukaganirizwa, haba ku ruhande rwa Baritazari. Baritazari w'ikintu cya mbere yavuze akeneye ni ugukorerwa ubuvugizi, akaba yajyanwa mu gusuzumwa bakareba nimba adafite ikibazo cya sexual addiction. Iki ngiki akaba anagihurizaho n'undi muganga wabivuze, ariko by'umwihariko uyu mugore we wa Baritazari we akeneye kuganirizwa kugira ngo barebe yuko byibuze basigasira umuryango wabo, umuryango w'ejo hazaza, umuryango w'abana babo bagera muri 6. Umugore wa Baritazari we mu bintu yitangarije mu mashusho yavugaga arimo gusambana n'abo bagabo batandukanye, yashyize hanze amashusho avuga yuko ibi ngibi ari akana. Yavuze yuko ibyo yakoze ari akana, ngo agiye gukora amashusho agera muri 500 yose ndetse no kuzamura, kandi yiteguye no gutanga gatanya no gukora gatanya mu gihe Baritazari azaba avuye muri gereza, kuko ngo ntabwo azongera kubana n'umuntu umeze gutyo. Ariko se guys, ubundi araramira iki ko nawe yageze ikirenge mu cya Baritazari? Ubundi araramira iki? Ubundi gutandukana ubundi biraba bimaze iki ko bose byabamaze kuba kimwe? Ubundi byo bizaba bimaze iki? Reka turebe, dukomeze turebe inkuru, dukomeze turebe amaherezo y'ibi bintu byose, turebe aho byerekeza. Ariko nk'umuryango w'Abanyafurika ntabwo twaterera agati mu ryinyo ngo turebe. So niyo mpamvu tuba twateguye inkuru nk'ingiyi ngo tuyibahereze, turebe ibintu bibera hariya, biterwa ikibitera cyangwa se impamvu nyamukuru ishobora kuba yatera ibintu nk'ibi ngibi ku muntu muzima wize amashuri kaminuza akagira gute. Muramubona rwose, nguwo ni wa mukuru, wa mugaba w'ingabo, ni wa mugaba w'ingabo yaryamanye n'umugore we. Umugore we bari inshuti, bari famiye, bari umuryango ukomeye cyane, ariko aka kanya ntabwo bari gucana uwaka. So wakibaza umugabo nk'uyu nguyu w'umunyacyubahiro biterwa gute kujya mu bagore barenga 1000, akazenguruka mu bagore barenga 1000? Ibi ngibi biterwa n'iki? So umunyamategeko we ari kuvuga yuko, umunyamategeko wa Baritazari ari kuvuga yuko nyine umukiriya we akwiriye kwitabwaho mu bintu bijyanye na mental health, bakareba eske ubwonko bwe, bakareba ibijyanye na puissance y'ibitekerezo bye. Eske ni umuntu koko ufite ibibazo, nta rindi hungabana ryaba ribimutera? Ese mu rugo iwe yaba yarafite ikihe kibazo gishobora gutuma ajya mu mahabara, akajya mu bagore, ndetse bikagera n'aho afata inshuti ze za hafi, inshuti z'umuryango? Guys, ibinyamakuru bitandukanye, Instagram, TikTok, Twitter, hose izi nkuru ziri trend, nta kindi kintu kiri kuvugwa. Ubu ngubu noneho bisa nk'aho Baritazari byaje kumuvaho, ahubwo byaje kujya ku mugore we. Abantu bose baba aba-influencer batandukanye, nta kindi kintu barimo kuvugaho ni inkuru y'umugore wa Baritazari, kuko we yaje ari simusiga, kuko we ari no kubikora byerura, nabivuga navuga yuko ibi ngibi bakoze ngo ari utwana agiye gukomeza gusohora amashusho menshi cyane. Guys, ashobora kubikora gutya
ariko yirengagije yuko bizafekita abana, bizafekita umuryango we w'ejo hazaza, fitile ye, cyane cyane ko biriya bihugu aba ari ibihugu nyine biba bifite uburyo biba mu muco yabo nyine ni abantu baba bakomera ku kintu kijyanye n'indangagaciro n'umuco. Nubwo baba ari abasirimu ariko bagira ikintu kijyanye n'indangagaciro, niwo mwihariko wa biriya bihugu. So ibitangazamakuru byose rero biri kubivugaho ku bijyanye n'iyi skandali ya Balthazar, ariko noneho umugore we yaje ari simusiga. Guys, turakomeza gukurikirana ino nkuru, dukomeze kuyibahereza ku gihe, nta kintu na kimwe kijyanye na Balthazar cyangwa se n'izindi updates zishobora kuba zavugwa ku mugore we tutari bubahereze. Turakomeza tubirebe, video yose yuzuye urakomeza uyikurikirane, n'izindi zirakomeza zize, zirahari. Wibuke kujya muri description urebe video twagushyiriyeho link, video twagushyiriyeho yuko ibintu byatangiye. Hari video yatangiye uko byatangiye, iyo video urayireba muri description. Guys, wibuke gukora like, comment, share, ukomeze kandi wibuke no kureba ku nzogera ko wakanze inzogera ukande subscribe. Guys, ndagira ngo nkuko dukomeza gufashanya, dukomeza kuzamurana uko bukeye n'uko bwije, reka dukomeze kubikora kandi tubikorana umwete. Ndabizeza yuko tutazabatenguha, natwe tuzakomeza kohereza update zitandukanye amanywa n'ijoro. So muramubona rero Balthazar yabaye kimomo, ibi nibyo bya bindi bita kimomo, ariko abahanga benshi, abasesenguzi bari gukomeza kubivugaho. So niyo mpamvu tugiye gukomeza kwicara tukabarebera buri kimwe cyose kijyanye na Balthazar. Ubu ngubu ikintu gitegerejwe ni ukureba muri iki cyumweru kuri kuwa kabiri Balthazar byitezwe yuko itsinda ry'abaganga rigiye kuva mu Bufaransa, abantu bajyanye n'abasosiyologe, abantu bajyanye bavura biriya bintu by'ibitsina, babita guys babita abasexologue. Abasexologue baraza gutangaza, baraza kumupima barebe ese biterwa n'iki, ihungabana yatewe n'umugore, cyane cyane ko ari umugabo wari ufite famiye nziza yishimye. Murayibona famiye nziza iri happy, aho yari afite famiye y'abahungu batanu n'umukobwa umwe. So ni ibintu bitari bimenyerewe cyane. Balthazar umugabo utanabikekeraho kandi urabona yari yishimye. So birababaje nyine kubona umugore nk'uyu nguyu wakabaye arimo kurera abana, yita ku bana, ahindukira akajya mu bintu bijyanye no kwiyandarika bitewe n'ibyo yabonye cyangwa se n'ibyo yumvise ku mugabo we. Guys, mutwandikire muri comment mutubwire ibi bintu ntago bimenyerewe, tuganire turebe kandi dutange ibitekerezo byafasha sosiyete. Ngiye ku bwanjye opinion yanjye, umugore ndabona akwiriye kuba yaganirizwa, bakareba uburyo bamufasha, abanyamasengesho bagasenga. Nta kindi kintu umugore akeneye, ndetse Imana ikaba yanatabara uyu muryango ikanakomeza aba bana, kugira ngo aba bana ubuzima bwabo bw'ejo hazaza buzaba ubuzima bwiza, bazaba abantu bakomeye, ntibazabe nk'ababyeyi babo. So guys, ikiganiro nk'iki nakagaruka. Ciao, hasta la vista, aho muri hose, ibyo murimo byose Imana ibakikize. Kora like, share, kora subscribe, wibuke gukanda inzogera. God bless you. Ciao.